yego birashoboka kongera kubona abo twaburanye nabo birashoboka hari abana baburanye n'imiryango yabo ndetse n'ababyeyi babura abana babo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 ese imiryango yakongera igahura Cri du cœur d'une mère qui espère n'umuryango utegamiye kuri leta urabafasha mu kongera guhuza imiryango yatatanye nimudufashe kubashaka muraho neza bakunzi bacu mukurikiye abacu SMS TV mugira amahoro y'Imana nitwa ufite inema asumuta umunyamabanga w'umuryango SMS nkaba n'umukora bushake w'uwo muryango SMS na magambo y'impine mu magambo arambuye y'igifaransa ni cri du cœur d'une mère qui espère mu kinyarwanda tugenekereje ni ijwi ry'umubyeyi utihebye umuryango SMS ni umuryango utegamiye kuri leta ufite intego yo gushaka abari abana baburi irengero mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda muri 1994 no kubafasha kubahuza n'imiryango yabo tugiye kuganira n'umwana witwa Nigena Liliane kera bamwitaga Muhoza ni umwana utazi inkomoko ye ntabwo azi umuryango we uherereye yaburanye n'umuryango we mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda muri 1994 uyu mwana rero reka mwite umwana nubwo afite urugo yarezwe n'umubyeyi witwa Nahimana Florida bahuriye muri Congo mu nkambi ya Kibumba uyu mubyeyi Nahimana Florida yakoraga mu kigo cya MCF bazana Nigena Liliane rero muri icyo kigo niwe wamwakiriye ni nawe wamureraga muri icyo kigo nyuma barakomeje barabana rero baranahungukana nawe akaba yaje kugira ngo ashobore kumufasha gutanga ubuhamya bwe kugira ngo azashobore kubona umuryango we ni karibu rero Nigena Liliane nyuma turaza no kwakira uwo mubyeyi wamureze Nahimana Florida tubahaye ikaze nitwa Nigena Liliane nkaba naturutse mu karere ka Gakenke mu murenge wa Kivuruga mu kagari ka Ruhinga mu mudugudu wa Kavu nanjye ndi umwana waje ugana umubyeyi utiheba naje ndi kugira ngo nshakishe umuryango wanjye ntawo nzi ariko ibyo nibuka bambwiye ni uko ngo twaje mu kigo turi abana bane duherekejwe ngo na musaza wacu ari we mukuru ubwo twari abakobwa batatu n'umuhungu umwe ubwo rero njye ngo nitwa ngo baza babwiye umubyeyi uwo mubyeyi basanzemo ko nitwa Muhoza ubwo nyuma yaho ngo baje kuza kuzatwara abo bana basanga njyewe ndarwaye abo bandi barabajyana ngo ni data wacu wabajyana ngo njye ibyo nibyonze ayo makuru nayahawe n'umubyeyi wandeze witwa Nahimana Florida akaba ari nawe twazanye kugira ngo anyunganire avuge ibyo nawe aba azi anziho yibuka murakoze kanze nawe ukamuha umwanya ubabwire murakoze kunyakira nitwa Nahimana Florida ninjye wareze umwana Muhoza uzwi ku izina rya Nigena Liliane mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi twarahunze tujya mu nkambi ya Kibumba haza umushinga MCF ngira amahirwe mbona mu mwanya
nyuma y'iminsi mike haza umusore w'ingimbi ashoreye abana bane abakobwa batatu n'umuhungu umwe muri abo bana harimo mutoya ayiwo nareze nigena Liliane uzi ku izina rya Muhoza ngira amatsiko yo kubacokoza tambwira ko umubyeyi wa mama yitabye Imana ise yitabye Imana bahunga papa wabo yari yagiye mu kazi indege igihanuka yari yagiye mu kazi mu Kiyovu ntiyigeze agaruka sinzi ngo yakoraga iki cyangwa ni Kiyovu kihe amakuru bampaye nayo n'amazina y'abo bana ntabwo nabashije kuyamenya uretse umuhungu umwe muto wambwiye ko yitwa Samson abandi ntabwo nibuka amazina yabo uwo musore w'ingimbi wazanye abo bana bamaze kwakirwa ahita ataha ntitwigeze tuvugana ubwo njye nakoraga mu ihema ry'abana batoya abana bamaze kumpa amakuru bahise bajya mu mahema y'abana bakuru nsigarana umwana mutoya ubwo mu minsi mike ikigo cyahinduye izina tujya muri gore nyuma y'ibyumweru nyuma y'ukwezi umwana yaje kurwara se wabo aturuka mu nkambi ya Katare aje gutwara abo bana ngo batahe bagaruke mu Rwanda ikigo nticyamumuha kuko yari arwaye bamusaba gutegereza ariko ntiyongeye kugaruka gutwara umwana Muhoza Liliane atwara abana bakuru be na wa muhungu w'undi witwa Samson arabacyura ntiyagaruka gutwara umutoya nyuma yaho rero ubwo umwana byabaye ngombwa ko mujyana mu nkambi nyuma dutashe ndamutahana nkaba nifuza ngize amahirwe numva ko naje kumva ko hari ijwi ry'umubyeyi utihebye nifuza ko natanga ubwo buhamya tukareba ko umwana byibuze nawe yabona umuryango icyifuzo mfite ni uko uwabasha kumenya amakuru y'abo bana bakuru b'uwo Muhoza ari we Liliane Niyigena yahamagara ku ijwi ry'umubyeyi utihebye bakaba badufasha umwana akabona ahakomoka murakoze murakagira Imana Mukecuru Florida wagize neza rwose kuba warareze uriya mwana bitaga Muhoza Imana nawe izaguhemba ariko harabona ngira ngo dusobanurire neza bavuze ko se haje witwa se wabo waje aho ngaho mu kigo kubafata gufata abana ese ntabwo waba waramenye izina rye ese yaje aturutse he byose nagira ngo dusobanurire neza Se wabo wabo bana aza kubafata amakuru nayabwiwe n'abo twakoranaga mu ihema ngo yaje aturutse mu nkambi ya Katare asanga umwana ararwaye ari mu bitaro Niyigena Liliane uzi ku izina rya Muhoza yari arwaye ikigo cya Gore nticyamumuha kimusaba gutegereza akabanza agakira ubwo atahana ba bana abandi ba batatu ntiyagaruka gutwara umutoya kugeza igihe ikigo gifungiye ikigo cya Gore cyafunze ryari ikigo cya Gore cyafunze mu mpera z'umwaka w'95 aribwo Seyiseri yampaga uwo mwana mujyana mu nkambi aho twabaga kugeza igihe dutahiye turamutahana ariko mu buryo bw'igihe gito ntabwo nagomba kumubona mu buryo burambye mu buryo bw'agateganyo Seyiseri se niyo yabahaga abana cyangwa nuko wari umusabye abakozi ba Seyiseri nibo batangaga abo bana ariko
nari musabye kuko umwana yaramaze kumenyera kandi nzi nabana nari nababonye ishusho mvuga nti ngeze mu Rwanda nkababona ntabamenye abo bavandimwe wose bateganyaga ko ushobora kuzabona umuryango nari nizeye ko nabona umuryango we kuko nari ntu kuba yaratuye Kacyiru nanjye ntuye muri Rutongo hari hafi cyane none abana bakubwiye naho bari batuye bari batuye Kacyiru niko bakubwiye urakoze utubwiye ko ikigo cya Gore cyafunze muri 95 mu mpera uriya mwana ukamujyana mu nkambi nawe mbese ukabana nawe mu buzima busanzwe ese watashye ryari ese umaze gutaha ugeze mu Rwanda bwo ntabwo washoboye gushakisha amakuru y'umuryango we murakoze umwana namubanye mu nkambi tuza gutaha mu kwa 11/1996 ubwo ngeze mu Rwanda nagiye ku biro bya CICR bambajije amakuru y'umwana mbabwira uko nkayo navuze babona adahagije bambwira ko umwana agomba kumuhamana ko nta kundi babigenza ahandi nagiye ni ku buyobozi bwa komine zari zikiri komine ntabwo mbabwiye iby'umwana bavuga ko nta bundi bushobozi babona bwo kugira ngo bashakishe umuryango ku mwana ngomba kumuhamana muhamana we komine cyabingo nta kundi nashoboraga kubigenza rubwo umwana naramuhamanye ndamurira kugeza ubu ntabwo wamwanditse mu irangamimerere se kandi bari baramumpaye mu buryo butari bwihe kirekire nakomeje gutegereza yari kwiranga mu ntara ayifite yanditseho nde yanditseho twebwe nige na Liliane tumaze kumva ibyo mukecuru yakunganiyeho nk'uko wifuje ko akunganira nabyo arabisobanuye ubwo rero nagiraga ngo ugire icyo ubwira abakurikiye iyi nkuru yawe niki wowe wifuza kubabwira kugira ngo bashobore kugufasha gushaka umuryango ikintu nabwira abanyumvise abari abatwumvishije nabumvishe ibyo umukecuru yavuze n'umubyeyi wandeze nuko waba uyamenya abo Samusoni akamenya nabo n'uwo data wacu nabo barumuna nabo bakuru banjye baba niba bakiriho bakaba byumvishe akumva ko nanjye nifuza ko babona nkaba nifuza ko twahura tukamenyana hageze abamenya amakuru y'umuryango wanjye bakabimenyesha nkabimenya tukahubaka duhuza tugahura baba bakoze mani barinde murakoze murakoze cyane nige na Liliane na mukecuru na Hima na Florida kutugezaho ubuhamya bwanyu abakurikiye iyi nkuru rero mwumvise ko ubuhamya mukecuru atugejejeho na Imana Florida ari nawe wareze uyu nige na Liliane kera wahoze witwa Muhoza yamubonye ari mu kigero cy'umwaka n'igice yari umwana muto utaramenya kugenda neza mwumvise ko yatubwiye ko baje ari abana bane abakobwa batatu n'umuhungu umwe witwa Samusoni bazanywe n'umuhungu mukuru w'ingimbi yagerageze kubacokoza rero bari baje muri icyo kigo cya MCF cyari mu nkambi ya Kibumba agerageje kubacokoza babaza aho baturutse
yavuze ko bamubwiye ko mama wabo yitabye Imana bari mu nzira, papa wabo ko yakoraga mu Kiyovu ko indege ikimara guhanurwa yahanuwe ari mu kazi ko atigeze agaruka mu rugo, kandi bamubwiye ko bari batuye Kacyiru. Gusa ntago yashoboye kubabaza amazina y'ababyeyi nk'uko yabivuze, ntabwo yarazi ko bizakenerwa. Iyo aza kubimenya aba yabacukumbuye byose akabibabaza. Baje kwakurwa rero nk'uko yabitubwiye na se wabo nawe atazi izina, waruturutse mu nkambi ya Katare, atwara abana batatu, ariko asanga uyu nguyu uriya mutoya Muhoza yari arwaye banga kumumuha, bategereza ko azagaruka kumutora ntiyagarutse. Mukecuru rero nawe yabaye intwari, umwana yanze kumuha abandi bantu yaramucyuye, ateganya ko ashobora kuzabona abo bavandimwe be kuko yari yabonye amasura yabo. Ndasaba rero abakurikiye iyi nkuru rwose uwamenya abo bavandimwe bigeze guhura n'icyo kibazo, bari bafite papa wakoraga mu Kiyovu, bari batuye Kacyiru, bari bafite se wabo wari uri mu nkambi ya Katare waje gutora abo bana, uwamenye iyi nkuru rwose yabatugiriye neza yatumenyesha akoresheje nimero mureba imbere yanyu 0783 83 2 7. Murakoze, mwamugize neza.